Nimuze twicare mu kirambi, mu kirambi ni heza. Bene Nyirakiburuga mwese, nimuze tuje mu kirambi ni heza. Mukirambi.com, Mukirambi TV 1. Hanyuma ndabiyegereje, bahaye ikaze kugira ngo tubane namwe. Ni umwanya mwiza wo kubagezaho ikiganiro. Muri kamera muri kumubona, ndi kumwe n'umudamu mwakunze muri benshi cyane. Mu ndeye namake. Ni amahoro, Faustin. Umeze gute? Tumeze neza. Uyu munsi wa none ko ndabona ufite ibyishimo. Yego, byinshi. Mbere yo gukora ikiganiro naje mbaze kuramutsa abo bantu bose bifuza ko tuganira. Ndabarabukije kandi ubundi turanabakumbuye. Yego, mbasabira n'ibihe byiza, mbasabira n'umwaka musha. Hanyuma duherukana hashize igihe, Uvira itarabatombe, Bijombo itarabatombe, Kipupu itarabatombe, Ibaze nawe. ahantu hose atarabatombe. Nibyo. Bibye. Muniga ntamba kijyamye hariya. Ese ngo yagiye Ububembe? Sinzi yagiye. Ujyana ariko mvuga ngo azagenda aje gutabara Ibubembe. None yagiye ibumoso, ntiye kuri yagiye atabaye. Ageze i Burundi, ngo ageze i Burundi. Ageze i Burundi? Yaje Amakuru. kwa sebuja. Reka agende. Yaragiye. Reka agende, yaratubangamiye. None amakuru ni ayahe, Mwunde? Amakuru ni meza, tumeze neza mu Minembwe, turashima Yesu. Uvira baye tombe, Ndondi batombe, Gipupi batombe. Rero uyu munsi ko turateguza bonane, ejo twasohotse Noheli. Amahoro. Aho tutarakubaza aya makuru ya Noheli na bonane uko bimeze, mazina ya Leta General Makanika ameze ate? Amazina yarakomeye. Araha arakomeye, ni umuhungu utangiye guseka, umuhungu w'ibyishimo byinshi nyine, nka Michel Makanika, ka generale kabisa. Ameze neza. Ameze neza. Hanyuma burya twatandukanye, amakuru ni ayahe? Amakuru ni meza. Noneho dufite amakuru y'umunezero kuko ubu duhumeka neza, tugenda ku manywa nk'abandi. Urabizi ko leta yari yaradufungiye, iriho idufungira n'ibiryo. Yafunguye n'ibiryo. Iranga ngo ntiturunge, iranga ngo titwisige, iranga ngo kugubwire gute, inka zacu zirya umunyu, iranga ngo titugenda amanywa, gusa tugenda nijoro twihishe. None ubu nyine? Ubu ni amahoro, abantu ko baragenda bakava hano, igitangazo bakama bashika Ubuvire, umuntu akama guhamagara ngo ndi Buvire. Akava hano? Akava hano akavuga ngo agiye mu mitamba, yashika buri ibintu mu mitamba akikawuvira. Akaja kubizana Uvira? Akaja kubizana Ubuvire. Yambaye inka, inzira yarabonetse. Inzira yarabonetse. Ese duheruka gukorana nawe ikiganiro ba bagore bataratekwa? Twakoranye ikiganiro abagore bataratekwa. Uzi ko twakoranye ikiganiro umunsi wa gatanu, haba umunsi buca ari n'iposho, abagore baratekwa. Baratekwa. Oya, hashize icyumweru. Hashize icyumweru, kuko ntabwo bashotse bato. Abagore baratekwa. None amadubu hano mu karere ka Minembwe, ejo bundi na gatatu na kane, uzi ko nje ntinjiye Noheli? Kubera ko Nari mu kazi mu Gipupu. Aho uransiga, Faustin. Ndagusiga, nje mu Gipupu. Wansigiye njye, ndakenera ngo ibyiza bya Minembwe byose. Nari mu Gipupu. Byakazagira akantu none twabaye mu ma événements mabi, urabizi. Rero twaparticipa ama événements mabi, none cyo ndimo kwifuza, ndimo kuvuga ngo ni byiza nabyo tuba tugenda tubibone, tumenye ngo madubu yafasha aha. Bijye mwavuga nk'inzozi, mubibone noneho. Tubibone n'amaso, tuba tubonaga icyo tuzobwira abana bacu n'abataraje n'abatari no mu Minembwe. Gipupu yo ntabwo yabaye tombe, byararangiye, yarafashwe, byararangiye. Aya. Uko ni ukuvuga ngo abana bacu bari mu kwisirikiramo. Apana Hajya gusirikira. havaga bya bitero. Apana gusirikira. Ariko Imana- Nibo bahacu Imana ni bacunga igitangaza. umutekano. Ni ukuri. Bameze gute Ababembe? Ababembe baracyafite wa muco wabo. Aya. N'ingega. Ni ukuri, na bwa bucafu. Ni ukwipodowa. Bazayipodowa. Nyabonye bacyagiye kwa ya mavuta yabo mwe. Ubwo ni muri ville. Ni muri Nta ville, ville, nta ville. batukuza nk'umunwa. Nta ville nahabonye. Ni Nta ukuri. ville nahabonye. None munde, Noheli yagenze ite? Iyo Noheli yagenze neza. None par rapport n'izindi Noheli twinjiye, Noheli yagenze neza. Uzi ko twakaza twinjira Noheli, kwa mushana umwana wawe ngo barasigara batera. Basigaye batera. Ugahambira kujana abana bose bo mu nzu. None se nk'umuntu wari nko ku runundo, tuzi ko yakaza aje kure kuri Noheli, akamahambira kujana abana bose ngo badasigara batera. Ariko ubu nyine umuntu yakajana umwana, ugasiga abandi, titunakinge masha abe n'amazu twago dukinga. Tunakinga. Ubu dusigaye twanika n'amahuzu hanze. Nta kibazo. Ntabayiba bajyaga baharoga batwiba, baragiye. Twinjiye Noheli guhera umunsi wa gatanu n'iposho, turinjira amakanisa yombi, turatarama nijoro, buraca turinjira n'iyinga. Yewe, nta kibazo, nta kibazo, kandi turanezerwa. Naho ku yindi Noheli twakaba dusiga Meze gute? Noneho ni wa munsi leta idutera, yamitera hariya kuri Nyakarango. Imare gutera kuri Nyakarango, noneho umuntu akazaza akakongora ngo bateye, mutabare abana bawe badatekwa. Twama dusiga abigisha twebwe mu kanisa ryacu mu ijimbo rya Kidevu, twama twiruka. Tubasiga bakiri ko bigisha. Ni ukuvuga ngo umuntu yakakizwa n'amaguru. Uzi ko twako dushika ku kiraro tukabura umwanya wo gutondagira ikiraro, tukavogera kugira ngo turebe ko tuje kuramira abana. Ariko iyi Noweli tisanzwe. Isanzwe. Twinjiye Noweli nziza, ni ukuri Imana yakoze ibihambaye. Abantu baba batubona inyuma ya Mundere hariho isoko. Yego, hari isoko. Suko uyu munsi mwaremye, kandi abantu benshi urabona ko bafite ibyishimo bitewe n'uko ejo isoko yaremye hariya mu kane za Mikenke. Bazana za hurure, none mugiye kuzibona. Hurure ziri hafi. Yewe, mbonye ibintu biri mu isoko. Ni ukuri ni Bimeze bite? Isoko imeze gute, Mundere? Isoko nabonyemo amasukari, nabonyemo amasabune ahagije. Uzi ko nanone nabonye na Pampegisi? Byose birimo. Uzi ukuntu twari tumaze iminsi tutabona Pampegisi yo kurenjeka abana ngo tujye gusenga, cyangwa kigihe nyine dukeneye kuba Gutembera. Gutembera cyangwa no mu rugo. Pampegisi nayibonye, kandi ngo ku 1500 noneho. 1500. Igihe kimwe nigeze kubona iza ngo 5000, 5000. Pampegisi ziri muri Ni ukuvuga ngo mwe mwasubijwe zose nk'ababyeyi. Ababyeyi mwasubijwe. Zose birimo. None Noheli Kubera gusa ubonye bite mu isoko? Babitegura gute? Muri Noheli ko ndabona abantu bariko baragura. Harimo ubukene bw'ifaranga, ariko ibintu byaje. Ibintu biraje. Njya kuko twaradepanshe cyane. Urabizi ko amafaranga twako tuyata mu muriro. Cyane. None ko kuvuga ngo isabune zibiri 100000, kurabona kuko abantu Ubu yakwigura gute? Ubu nyine ubu kiragera ku 15. 15. 15,000. Ibaze 15, ariko 50, none igeze kuri 15,000. Igeze kuri 15,000. Nizere ko neza nyuma y'ibindi byumweru 2 Isabune zibiri mbere zari 100,000, ariko uyu munsi zibiri ni 30,000. Aragarutse kandi. Hanyuma duheruka tutarabwira Muregatama ngo muhaye deze. Ubu ageze ngo yaragiye. Ngo yaragiye. Nje nabanje kumva ngo bamwikoreye ngo ibubembe yagiye, ngo yageze ububembe yananiwe, baje kumwikorera. Ayo niyo makuru mperuka. Niyo uheruka? Niyo mperuka ngo Wayakiriye ute? Ayo narahumiwe, naravuze ngo reka akozwe n'isoni. Kuriya abantu bose bagenda ibumoso, badakunda ubwoko bwabo, buri gihe cyose bazagira ibibazo. Uzi ko hari abantu bazazabura n'abakwe. Uzabura n'abakwe. Ninde muntu waje guka umukobwa wa Muniga? Ntawe aba yasaze. Dore pisi yariya ngo yari mu ntana, yari mu bijumba. Yari mu bijumba. Noneho biratangaje ko mu bijumba n'abapisi bageze. Bapisi bageze mu Bariyo. bijumbo. Bariyo. Kuva ahangaha no mu Rurambo ni sawa, usibye gusa umuntu wenda yakubwiye uzoyikanga wenda inyoni cyangwa imbeba mu nzira. Cyangwa inzoka. Cyangwa inzoka, ariko abandi bose Yewe, ni Imana sawa. yakoze ibihambaye kabisa, nta makuru. Asante ko pisi Kugira ngo wenda turangize kino kiganiro, niko ushobora kubwira abantu bose badukurikiranye, cyane cyane abajya batifuriza ubwoko amahoro? Ayiwe, ivyo nivyo nyine nashaka kubabwira. Ica mbere nshaka kubwira abantu bariko badukurikirana, nibagume bamese amahuzu, batahe baze duture muri gakondo. Icyo nico ca mbere. Duhinge gakondo, dushake intoro zo muri gakondo, tuzane iterambere muri gakondo, batuzanira amasoko meza. Turi kubona ko isoko yacu turiko hari ahantu dushobora kuroba. Baze batwubakire amasoko, bagiye kwiga amajambere, dushake ubutunzi bwacu, twubake, tuzamure ibikorwa, bazane amashuri, bazane ibintu byose. Ijambo rya mbere ni ukubabwira ngo baze bubake, kandi n'ubundi bagume batabara. Bagume batabara. Jewe mpora mbivuga, wa munsi navuze hejuru yo kubyara ngo bagende kunde bagume babyare, population ibe nyinshi. Ariko nyine noneho icyo mbabwira ni ukugira ngo baze tuje kubaka gakondo. Abanyarugezi batahe iwacu, tuje kwimba za ntoro. Abanyamibunda batahe Zimwe baje kurya Mayimayi bya yahoraga. bitoke. Ceceka. Uzi Mayimayi ukuntu ngo noneho ariko yari ifite ibarabara ngo yakuja kwimba ahantu bita Sanfieko. Uzi ko hariho nibaza nimba ari minisiteri bene iyihe yimba inoro, yari yaje kuhimba ngo Yari yari yavumbuye. Habonye inoro ngo bimbe inoro zacu bazijane. None Bihore, bazazisiga. Bazazisiga Abasanfieko bazazisiga ziteretse. Bazazisiga. Hanyuma abadukurikirana rero ibo bababwira iki? Icyo nobabwira bagatabara, kandi kababwira kuko turi amahoro, badufashe gushima Imana kuko ino Minembwe twabonye umutekano. Kandi tubabwira kugira ngo bagume bashigikire amadubu. Ni ukuri amadubu yaducunga umutekano mwiza mwiza, dufite umutekano n'ubu. Ibaze ngo aya masaha ndacyari aha taha gakenke. Bafashe amadubu, bayashigikire kugeza urugamba rushize. Bifurize Noheli nziza na bonane nziza ku bantu, kandi cyane ko abakunzi bawe, kuko baragukunze cyane. Ni ukuri mbifurije Noheli nziza bose aho bari. Umuntu wese washigikiye, umuntu wese utwumva akumva nyine yo dushigikira, ni ukuri mbifurije Noheli nziza, mbifurije na bonane nziza, umwaka musha. Urakoze cyane Mundere, umudamu mwakunze cyane mu karere ka Minembwe. Umugabo we ni idubu, nawe akaba idubukazi. Hanyuma twaganiriye nawe, yari umutumirwa wacu uyu munsi, atuganiriza ku bijyanye na Noheli ndetse na bonane, uko bizije Noheli n'uko aziza bonane, agira n'icyo avuga, ndetse anashimira muri mwese mwagiye mumwandikira ko mumukunda ibiganiro bye. Mwarakoze cyane. Yego.